Ibihe byiza nshuti bakundi ba Precision TV. Nkuko mumenyereye tugatubasha kubagira hirya no hino tubashakashakiriza amakuru agezweho yaba ya hano mu Rwanda cyangwa se ayo mu mahanga. Nimujye kure uyu munsi mbafitiye umutumirwa udasanzwe, umutumirwa w'umwihariko cyangwa se uwo nakwita special guest. Muri kumwe nanjye Karen Umutesi kuri micro mfatanyije na Blaise kuri kamera. Nibajye gushimira Fiona Berwa Umulisa niwe uhagarariye iki kiganiro nka video director. Mbibutse gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ni Precision TV, mukanda kuri like ndetse muna sharinga. Je m'appelle Jemima Karima. J'aime l'émission Yes sur Precision TV avec Karen Mutesi. Nkuko nabwiye bakundi ba Precision TV ndi kumwe n'umutumirwa w'umwihariko, ndi kumwe n'igisonga cya mbere cya Nyampinga Rwanda 2018. Ni umunyana Shanita. Mwiriwe Shanita? Umeze neza? Murakeye cyane. Mushobora kwibwira abadukurikiye? Murakoze, nitwa umunyana Shanita, nkaba ndi first runner up Miss Rwanda 2018. Nkuko mubyumvise ni umunyana Shanita first runner cyangwa se igisonga cya mbere cya Nyampinga Rwanda 2018. Turi kumwe nawe hano muri studio za Precision TV. Shanita, mumeze neza cyane? Okay, nkuko abadukurikiye bari kubireba, mushobora kutubwira ninde muntu wabashikaje kujya muri Miss Rwanda? Ese hari umuntu wababayeho motivation cyangwa se niwe muntu yatumye ngo muba inspired kujya muri Miss Rwanda? Mu by'ukuri nta muntu runaka watumye tujyayo, nuko njye nabikundaga. Natangiye kwikunda niga muri wa kabiri secondaire, ndavuga ngo nindangiza secondaire nanjye nzagenda ngerageza amahirwe yanjye. Uyu mwagize Imana nkapfuye kurangiza mutanga umuryango muri okay. Ntabwo se byabagoye kwiyandikisha ama inscription cyangwa se na mwahuye ngo nyizihe imbogamizi mujya kwiyandikisha? Ntabwo wari ufite ubwoba ahubwo ngo ubu se bazantura cyangwa se bizagenda gute? Oya, nanjye niyandikishije mbanje kumenya ibyo basaba, kureshya n'ibiro, kandi numvaga mbyujuje. Wasanze byose byuzuye cyane? Wari ufite confidence y'uko uzaba Nyampinga cyangwa se umwe mu bisonga bye? Oya, buri wese agenda ashaka kuba Nyampinga, ntawe ugenda yifuza kuba igisonga. Abo nuko warabaye igisonga, wabyakiriye gute? Nabyo narabyishimiye kuko hari abo twari turi kumwe batabashije kubibona. Okay, ushobora kutubwira ni ikihe kintu wabonye muri bootcamp cyangwa se ikintu utazibagira wabonye uvuga ngo wenda iki ngiki pe cyari cyanjye, niyo bataza kuntora iki ngiki kabisa, iki cyo cyari sawa? Ni ikihe kintu wabonye muri bootcamp ushobora kuvuga ngo iki cyose nzakibagira? Muri bootcamp ibintu byose byari byiza, gusa nzakumbura ibihe naba naragiranye na Banyampinga bandi uko ari 19. Nzakumbura no gukorera ku gihe kuko barabitwigishaga cyane, twabyukaga gahunda zipanze uzi icyo gukora. Ese mwarabikomeje cyangwa se mwabisize hariya? Twarabikomeje. Mwarabikomeje? Okay, Shanita, ushobora kutubwira uri umukristo? Yego. Usengera he? Nsengera kuri Redeemed Gospel Church. Redeemed Gospel Church. Isengero rizwi rifite umuyobozi nka Rugagi, Bishop Rugagi. Yego. Okay, ese ibintu byaba byaravuzwe mu itangazamakuru bavuga ko ashobora kuba yarahanuye ko uzaba Nyampinga w'u Rwanda 2018, ubivugaho iki? Ese byagenze bite? Hari ku cyumweru nagiye gusenga nk'uko bisanzwe, nuko arampagurutsa hari cyari igitondo gikurikira preselection, bamaze gutoranya abazajya muri bootcamp. Nuko niko kunsengera andagize Imana ngo aho ngiye Imana izabane nanjye. Niba hari ababashije gukurikirana video nk'uko yashyizwe hanze, nta namwe yavuze guhanura, ahubwo yaransengeye ngo Imana izabane nanjye. Yaragusengeye nk'umubyeyi akubwira ngo Imana izabane nawe, uzabashe kuba Nyampinga w'u Rwanda? Yego. Hamase kuba byaravuzwe mu itangazamakuru ko yahanuye, ese wabyakiriye gute cyangwa se wubwe Bishop we yabyakiriye gute, byafashwe gute muri sosiyete? Njye uko nabyakiriye nyine urababara ukibaza impamvu abantu bari kubikora, gusa buri gihe iyo utangiye ikintu uba witeguye challenge, and you find a way to nyine ugerageza gushaka uburyo bwo kuba ego. Rero nibwo nakoresheje, nagize umutima wihangana, narabyumvise ariko ntacyo nari mfite mbikoraho, kuko ababivugaga bose hari abantu baba bagira ngo bagusenye cyangwa se baguca intege, ariko kuko nagiye mu bintu mbikunze nagombaga gukomeza.
hanyuma ibya bishop byo sinzi uko yabifashe kuko kugeza kuri ubu ntago ndongera kubonana nawe. Hamase ni iki bari gukora nk'umuntu wavuzweho iyo nkuru kugira ngo wenda ubyire abakunzi bawe ko ibintu byavuzwe bitari byo cyangwa se kugira ngo ushireho ishusho nzima cyangwa se umvishe abantu ko ibintu byavuzwe atari byo umvuga bari gukora nk'iki kugira ngo ibyo bintu bibashe kuba bamenya ukuri uko ibintu byose byagenze. Numva ko mbere y'uko babishyira hanze bari kubanza bakambaza akaba ari njye utanga ubusobanuro kuko ababyanditse cyangwa se ababivuze ntekereza ko nta muvugizi wanjye wari urimo ni njye uzi ukuri cyangwa se abari basenze uwo munsi nibo bari kubishyira hanze gusa ubwo bo bafite impamvu babikoze. Ese ko ari wowe wari uzi ukuri kw'ibintu byose ukuntu bimeze kuki utifashishije imbuga nkoranyambaga wenda Instagram cyangwa se Facebook n'ibindi byose wenda ugashiraho nk'akantu gato kagaragaza wenda ko ibintu biri kuvugwa atari ibyo cyangwa ngo ibyo babashe kubikoraho inkuru bavuge ngo Shanita yavugishije ukuri uko ibintu bimeze bipanze gutya bimeze gutya. Oya numvaga nta kindi nayikora kuko umunyamakuru wa mbere wagiye kubishyira hanze yari uwo kunyarwanda yari yabanje kumbaza mubwira uko situation imeze ntekereza ko bitamutunguye cyangwa se ngo abikore bimucitse ku byandiko ubwo afite impamvu. Ok dushobora kumenyesha Anita ese bigeze mu buzima bw'urukundo cyangwa se bigeze ugira boyfriend cyangwa se uramufite actually? Oya ntawe mfite. Ntawe ufite? Ntabwo umeze nk'abandi bavuze ngo bihakanye ba boyfriend ariko ko bagiye ngo muri Nyampinga. Oya ntabwo namwihakana ahubwo naba proud yo kuba mufite. Ntabwo bigeze umugira? Oya. Mfite bakunzi ba Precision TV turi kumwe na Shanita Umunyana igisonga cya mbere cya Nyampinga w'u Rwanda 2018 turuke akaruka gato tugaruke mu kiganiro. Il faut toujours faire le subscribe, cliquer sur j'aime et surtout de partager. Nongeye kubaha ikaze bakunzi ba Precision TV turi kumwe na Shanita Umunyana igisonga cya mbere cya Nyampinga w'u Rwanda 2018 aho turimo kuganira nawe nk'umutumirwa w'umunsi hano kuri Precision TV. Turakomeza n'ibiganiro na Shanita. Ese Shanita ushobora kutwibutsa imwe mu mishinga wari ufite ukirimo guhiganirwa ikamba rya Miss rya Nyampinga w'u Rwanda? Umushinga nari mfite wari wo gushishikariza abaturarwanda gukoresha uburyo bwiza bwizewe mu kwishyura mu rurimi rw'amahanga nabyita cashless transactions. Ese Shanita wize iki muri secondaire? Nize amateka, ubukungu n'ubumenyi bw'isi. Hamase ko numva ibyo bintu bimeze nk'aho birimo ni nk'aho ari ibintu birimo imibare cyangwa se icyo twakwita ubukungu nk'uko bivuze. Ese byaba bifitanye isano nk'ibyo wize cyangwa se ni just ko wari umushinga wari ufite? Oya nta sano bifitanye, ni uko nabonye ko ari byo terambere igihugu cyacu rishaka kuba ryageraho. Numva nkanjye nk'urubyiruko nabicisha muri iyo nzira ndamutse mbaye ijwi ry'urubyiruko abasha gufasha igihugu cyacu kubigeraho kuko burya nitwe imbaraga z'igihugu z'ejo hazaza. Ese ukiri umwana wigeze ugira akizo cy'uko uzaba Nyampinga w'u Rwanda? Ugeze ubitekerezaho wenda uvuge ngo nzaba Nyampinga w'u Rwanda igihe cyangwa se ndumva mbishaka ndumva mbyifuza kuzaba? Oya ntabwo nigeze mbitekereza, nk'uko nabivuze natangiye kubikunda niga mu wa kabiri secondaire. Ushobora kutubwira ikintu wakundaga kera ukiri umwana, ikintu wakundaga gukora cyane ku buryo utajya upanga ni ukupfa kukibagira gutya gutya? Narakubaganaga cyane, nakundaga kurwana. Wakundaga kurwana really Nyampinga? byari kera. Okay, hamase uvuka ngo umuryango w'abana bangahe? Batandatu. Ukaba uri wakangahe? Wa kane. Okay, hamase ababyeyi bawe babyakiye gute kuba waragiye ngo muri Nyampinga mu marushanwa ya Nyampinga? Byagenze gute, byari bimeze bite? Mbere ntago baba babyumva, nyine imyumvire y'abantu iratandukanye. Gusa nyuma nyine babonye ko muri pre-selection ntarenze nabo baranshyigikiye nk'ababyeyi. Okay, none ushobora kuvuga ko ababyeyi bo ntibaba babyumva neza. Mwese ugiye kwitabira ngo amarushanwa ya Nyampinga w'u Rwanda urabanza ukabasaba uruhushya se, urabanza ukababaza bigenda gute? Yego, urababwira bakakubwira ibyiza byabyo cyangwa se ibibi, nyine ukamenya uko uzabyitwaramo. Okay, amasura umva ugomba kwitwara gute nk'igisonga cya mbere cya Nyampinga w'u Rwanda bitewe n'uko kera wari Shanita twese tumenyereye usanzwe, none ubu ngubu ukaba uri uwo nakwita umustar kuko ntabwo igisonga cya mbere cya Nyampinga w'u Rwanda ari umuntu woroshe. I mean urumva ni ibi bintu ugiye kuzahindura, ugiye kuzajya witwara gute?
numva nta kizahinduka buriya ubusitari navuga ko ari mu mutwe ni wowe nyine umenye uko witwara niba ndi umukobwa usenga nzakomeza nsenge nzakomeza nce bugufi nubahe abantu mbe umukobwa utagira ubwibone nk'uko wenda abandi basitari bameze numva nzakomeza kuba njyewe hamase niki wabwira abantu bagusapotinze muri ya rushanwa niki wabwira abantu bakubaye hafi wenda itangazamakuru rya kubaye hafi iri publishing amafoto yawe cyangwa se abantu babashije gukurikirana nk'ibintu wakoraga kenshi na kenshi wababwira iki muri mu ncamake icyo nabwira abantu babashije kunsupportinga bose ndabashimira cyane kuko iyo umuntu buriya aguha courage nawe ugerageza gukora ibintu neza kugira ngo nawe zishime bigomye byinshi umwanya wabo amafaranga mukuntora ndabashimira cyane ndashimira n'abanyamakuru nabo kuba barabashije gupublishinga amafoto yanjye n'amakuru yanjye nk'uko wari ubivuze ikindi ni ubutumwa naha abakobwa ni ukutitinya bakumva ko ibitekerezo byabo bikenewe kujya muri ya rushanwa hari harimo ibitekerezo byinshi bitandukanye ntekereza ko ari ikintu igihugu cyacu gikeneye ibitekerezo by'urubyiruko numva rero nabwira abakobwa kutitinya Murakoze cyane Shanita. Murakoze nyege mwese nkadukurikirana kuri Precision TV twari turi kumwe na umunyana Shanita. Hano muri studio za Precision TV mwari kumwe nanjye Karen Umutesi fatanije na Blaise kuri micro. Ntibagiye gushimira Fiona Bergwa uhagarariye ikiganiro nka video director. Ahanjye tuzongera gusubira mu kiganiro gitaha. Murakoze.